VIP zawe. Ngewe nsigaye nibereye UG. UG se man niye kumba mbona ibyangu uba wapofotse wana niki niki. Ubibona se kintu? Ewana kubona kudusuti ewana, ese man uba wateye se umudemu wawe? Oya, nira. Uba wavaye umudemu wawe nyine. Urabona UG, hari abahanzi bakomeye cyane, abasitari ba Chameleone, John Black, abo ngabo ba Shiba twarabonanye, baravuga ati G yacu gutoka Rwanda tugukubise ibyango. Noneho Chameleone afite show, hari ukuntu yimanukira akaba agukojeje mu iduka rye bayita Chameleone shop. Urenze Kampala gakeya ndamanuka nkuramo icyangwe, none se ntabwo ureba uko mpagaze wakenewe. Ibirombe byo ni fresh tu, ndabona bwo umuvazo ewana. Ariko none nta n'ikintu nakunenga, urabona akase bakita gute ka sunerete. So what? Sunerete. Iyi shati nayiguriye UG mu iduka rya Chameleone. None se wakintu we uri kurinda uvuga ngo sunerete? Kumani bakita ka sunerete. Iyi shati nayiguze $250. Ubwo se wakintu we yashyire mu manyarwanda, ntago wayarya umwaka. Ahubwo wewe vuga nkuremere ureke kuguma n'utu twangwi twa hato na hato. Jamani, urabona ngiye ibyango abari fresh ewa ni cyifungo. Ndebera jama ndakatwibare. None se ubu bigenze? Reba iyi penturo ewana, wagira ngo imbe biba yazishonyeho tu ewa. Mbese mbiyicindakazi wowe iki cyangwa uri kugisuzugura? No ndorera yino news. Oya, reba aka kajingisi ukubite iyi shati kino icyangwa imbamagaze isogisi nariguriye hehe Dubai. Wagira ngo ni katawuti yakinishaga tu. Katawuti. None se ugire ngo katawuti si umustar ukomeye wa kintu, ahubwo ibyo tubyihorere tureke. Ubundi wowe show umaze iminsi ukora, umaze iminsi ukorera he show? Jamani ngiye show man iyi weekend wowe ndiyemo ibyana ewana, naragiye ahantu hose, ukubitira hariya za Kampala, ugakubitira hariya za Kigali, Gisenyi, hose narabyinye bamemba abakobwa batandatu. Umviye jama ndagaswibare. None wowe ugeze aho ubyina bakaguhemba abakobwa batandatu bose bari kuntumira mu gitaramo cya USA. USA ni hehe? Nigeria. Nk'iki cyangwe se kimba uzakubita undi muvazo we wana. Umva jama ndagaswe. None se iki cyangwe umujama bita Tekno si umubona? Ndamubona mwana kumwikaraguwe n'umwifungo wa danje. Yaranyandikiye arambwira ati ngwino kwamane nanjye ukintu we dukore video zimeze neza, dukubita amakarabo y'ubwenge, ubundi dushyire za album hanze twimanukira dutwika. Noneho nyumvira gafifi yo mu bitoki pfiriya ngigiye kuzamuka kwa Tekno, ngigiye gukubita umwikarago ewo we. Umva jama ndagaswibara. Ahubwo wowe ariko reba iki cyangwa imbandiho Nike. Urabona amakote ewana namwe, urabona namwe yaba Diamond Platinum Nike ndagaswi ama Nike ewana udupentro ni fresh, urabona ku iboda ariko umba days kukiboda gifite imyenge wagira ngo nintuza. Reba ariko ewana amatara y'ikimodoka cya Bruce Melody ndafunze neza mani, nta n'umuntu ari kutanyifuza mu iki gihe tu wakintu we. None se mwana ibyo tubyihorere ya baby ntabwo uheruka kuyibona. Je baby mani buri munsi uri kuvuga ya yindi yaraye epfo ku santere mani iri yambaye muranyibona nyine cyifunze ukuntu jo bundi naranagihamagaye kiragigira nyine. Ase Fani biri aba yigira, hari abana bo mu mbyeyi twebwe tuba twarashonye, umwana arakubwira ati ngewe nifitiye hangover yanjye ngwino nkukubite konake, si uyibona shamani konake, reba konake aba yarankubise. None se akamodoka ni wakabonye? Siko najemo kuri gate man, sinajemo se abatipe bagasara. None se njyeho nkubeshye? Nta nubwo wambeshya man. None se musirikare ubu se wakora iki man? Ngiye kiracyana ahubwo tugipangire gute? Aha ngewe narashonye. Ntiro yaciyemo ubu hasigaye gukora iki? Ukaraga crown ukanyanyomba nkawunyenyera ako nyine mani, ntubona uwo muzigo uwipofoye nyine, nanjye uzahita umbwira njye kwikaraga nizungaho kamwe ndebe ukuntu nakigenza nyine. Reka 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 reka, hari ibidasangirwa kintu aho ngaho ubushuti bwahita buhagarara. Kubita. Nese man, Umwana wanjye nese man, kintu. Dusangira ibure, tugasangira n'iki n'iki, ku ibebi niho tutaryana. Ibyo wewe powa man. Powa powa powa, icyo kiganiro twahita tugihagarika. Ama nta n'ibirenze, n'ubundi weho jyana ubushenzi bwawe, nanjye nifitiye akana hariya hepfo, ewana ni akanyurwe. Ahubwo mva nkubwire. Mva man, buriya kuba baba badutumiye kuri iyi TV, Mbambe TV, ntabwo aba ari ukuvuga ngo ni abantu boroheje baba batumiyeho. Urabona njyewe nakuvaza. Wamvaje tu ese wa? None se simba nagutaye mu gahano wakinuwe? Ndabona ikibazo cyawe ari fresh warunu. None se iki mwana, cyangwa imba mpagaze byonyine, abatipe barambona, abanyamakuru bo mu Rwanda hano bakanyifuza, bacita baranyifuza, ba Irene baranyifuza ngo ngwino uduhe televiziyo, nkavuga ati mwa bintu mwenda bakwamye. Uzi ukuntu abanyamakuru benshi baba bari kumpamagara banyeneye ngo ninze ngomba kubita interview. Noneho nanyura ko iyo nyuze ku batipe hanze aha ngaha, aba bebe baba bari kuvuga ngo turemere, nka nanjye nkabaremera wakina. Keni turemere. Ati Keni turemere, none se? Ntabwo kintu nanjye, ahubwo uzandagira ahantu umuvazi ukura, nanjye nze nivarira ewana. Ahubwo wowe jya usinyira abantu autographe, ubundi ubakubitire autographe bavuge ati dore umusitari mu Ariko gihugu. reka nkubwire, kuva wanzanye kwa kino gitangazamakuru nyine kw'iyi TV, tugiye kwamamara binarenze ewana. Ndaza nyura ahantu bavuga ati bodo bodo bodo, ewana akaboko hejuru bazamura n'iki n'iki. Ubundi se Mbambe TV ni ikinyamakuru muri iki gihugu cya mbere. Cya mbere. Mbambe TV baba bafite akantu bari kwinywera. Ndabona ari ka United wakina. Umusitari wese batumiye United Gin. Aha, baba bari gusomaho. Baravuga ati: "Fata akantu buri kunywa." Warangiza ugatereka hejuru. Ukaba ukwamyeho gakeya. Bakakuganiriza bagize ute? Ahubwo nuko ndeba umunyamakuru yatinze. Sha, ndabona nyine yanatinze wango, asanga wenda sinzi ibyo yibereyemo n'iki n'iki. Buriya arahaza mu kanya, ntiwamenya n'iki n'iki, wagira ngo televiziyo twayiranguriye. None se ubu Ariko n'ubundi niyo baragira gute, iyi TV natwe turaba tuyiteje imbere tu. None se karitsiye hose baratuzi, ibyapa baramanitse, ewana ni ukunyura ahantu hose amaboko bagahita bagira gutya. Ewana none icyangwe cyawe we. Icyangwe cyanjye ni ukibaze, iyi ni Jordan yamenze. Ni uguturuka Dubai tu. Iyi ni Jordan yamenze noneho. Wanayitegeye n'indege. Nayitegeye n'indege wakintu we, mba nihagarariye gutya nyine. No kuri ka sunerete n'iki n'iki. Ariko se sunerete, iyi shati nakubwiye ayo nayiguze? Nyine Ese ndabyumva. ntiwayumvishe? Ni indaya irashaje. None se amadolari kuyabona si ibintu bihenze? Biranahenze Ese kabisa. wakintu ugire ngo ndacyahembwa mu manyarwanda? Ni Ni amadolari. Ni mu Mazimbabwe. Kandi Ni mu Mazimbabwe. banyinginga nikomereza. None se iyi konaki baby yankubise ikavuga ati wowe uri icyana, nikomereze, ni ukuvuga nyine ni ukuya nyine. Nyungu, nyungu, nyungu. Bakwemera kera. Ariko bodo, umva nkubwire, nshaka ko tujyana muri Isiraheli. Israel? Ewana nanjye hari ahantu maze iminsi marota nanahatekereza, ahubwo nifuzaga nanjye kujyayo, none mbonye umuntu ugiye kunkaragayo nyine nkagerayo tu. Tike, agatike ndakagukubitira kuri konte, utaza kugira ngo ndi kukubeshya, nkuremere n'ubundi. Ariko se ubundi mu rugo ufite, ushobore kuba udafite gaze, njye ndakuremera icyo kurya, nkuremere na gaze, ugende bagukubite umufuka w'ibishyimbo, umufuka w'ibirayi n'uw'akawunga. None se njyeho nkubeshye, ubwo se hari ukukuremera birenze aho? Nta nuko utaraba undemeye wakinuwe. Wa kintu ubwo sindaba nkuremeye. Uraba unandemeye, none nurangiza ewana ndaza njya, nindangiza nze ndara inda ndi gushisha, ewana yabaye umufute nyine. Ariko ibintu byo gusurira abaturanyi wapi. Oya man, erega iyo wariye uranasura, wasura utariye se? Ngo iki? Ushobora gusura ukarodoka. Ngo iki? Wasura uwariye. Ushobora gusura abaturanyi bakiruka, kuko ibyawe ndabizi, twarararanye. Ahubwo ubu mu kanya najya kumva ibintu bivuze. Bivuze? Aha, Ubwo se uri kujya nanjye musebye man? Niwihengeke, ndakuzi wa mwana we. Mperuka ejo bundi mama wawe agukubita unyara ku buriri, uracyanyaraho se? Ariko ibyo tubyihorere, ntabwo aricyo kiganiro twari turimo. So nawe nuko uba utangiye kuzana utwo tuntu Ese mwana, twafu ibyo nyine tw'ubufu ibyo n'iki twari n'iki. twabivuganyeho. Ibyo twari twabivuze Nyine ngo rwose. Tubipo ukomeze unyihere show zawe nyine. Nta kibazo, n'ubundi ndabizi wowe umugore wawe aherutse kukwirukana ngo unyara ku buriri, nawe wibiva kure, ahubwo wivugaga rwose. Njye man, uzabaze ewana. Wivugaga. No kuva Wivugaga. nyigifite, no kuva nkikiri uruhinja, nta nubwo nigeze nyara ku buriri. Oya, nibyo, barabizi. None wowe meruka ejo bundi, ewe umusore ungana gutya n'ubwanwa, mama we aramukubita ngo yanyaye ku buriri. Ahubwo wameshe. Njyewe se? Wameseye abana. Ese man, utwo tuntu uba utangiye kuzanamo, ntabwo uzi ko turi kuri Mbambe TV? None se kuba turi kuri Akantu uba uroboyemo mwana, nta nubwo aba ari fresh. Kuba turi kuri Mbambe TV se bivuze yuko natavuga ibikubaho? Sha man, uzukizwa ariko. Hari igihe Utuntu uba uzanamo nta nubwo tuba tubatije ewa. Hari igihe bose batabizi bakaba bakugira inama. None se nimba umesera umugore n'abana ubu Njye icyamamare bodo ngo njyewe ubu ngubu mesera aramutse umugore ahingutse n'abana hariya man. Aramutse ahingutse kuri porotaye, shandagaza utirutse. Njyewe se uzanabaze na karitsiye yose, umugore aninya nk'intare. Njyewe ubundi mu rugo ndi nk'umwami. Ahaha. Ndatinyitse. Ndabizi kutinyitse, ndabizi gutinyika we. Ibyo man tubyiyore n'ubundi. Sawa. Ibyo biba Gutinyika. byanarangiye. Sawa, gutinyika we. Ahubwo tuze kuhakora cya kibebi n'iki n'iki. Njyewe mfitemo ay'imyotsi ibiri, twaza kwirasa hariya hepfo nyine, tukaza no kuyikurura n'iki Nawe n'iki. Se arakurura? Nawe man, nabonye ari ahantu mu kageta, ahantu yajyanyeyo n'igitipe nyine, mbona ari gukururayo n'umwotsi tu. Ngo iki? Ari gukururayo umwotsi man. Aha, ahubwo gahunda niyo wakintu we, ahubwo ibintu wari wabimishe ibyo ngibyo, ahubwo duhaguruke tugende tujye kumureba. Ndabona n'ubundi umunyamakuru yatinze, n'ubundi televiziyo iragomeza, n'ubundi kore nk'ibisanzwe. Bashatse umuntu yasigamo akaziki tukikomereza. Turanikomereza. None se Ewa. njyewe nkubeshye, wa bagahe, wa bagahe. Twagiye. Yo, n'ibyamamare nyine. Wakeni, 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 eh. Mbambe TV.